iguma kugutesa bitume wareke inzira nziza bidatinze ugiye gutabarwa komera shikama wihangane yukora neza mugenzi wanjye ukiranuke mu byo wahawe kuko ibyo dufite twabitijwe natwe tuzabisiga tugende yukora neza mugenzi wanjye ukiranuke mu byo wahawe kuko ibyo dufite twabitijwe natwe tuzabisiga tugende turi ku cyigisho gifite mutuva ngo akayumvuzo kadasimbuka yumva iki irundo narize imirundo gitangwa mu kudutanga mwumvise imirundo akorwa imihigo munsi hari igihe imana icyo azakora bitewe n'iki gusa nibyo byakozwe amaturo y'ubushake amaturo y'ishimwe amaturo yo kutwazanye umuvumo w'icyaha uko afite utumva mana uyu mwaka imana yarandinze ko ni ibirundo bitanga bimwe guma imana yarandinze imana yandinze umuryango imana yankoreye imana yankoreye ugatekereza ufite ariko nkawe ubu nakora iki muri iki gihe gisaba iki kuko afite utumva mana uhigiye umuhigo uzazana iki atari uko ugifite ahubwo ugahigira imana bitewe n'iki n'amashimwe n'umunezero ufite mu mutima kuko imana yakurinze ikarinda ibyawe ikaguha akazi ikagukorera ibikomeye kuko utumva mana uzatanga iki ukazongeraho icyaha cya cumi ukazongeraho kimwe wigiye mu myaka yashize mu mwaka uri wose ibyo bikitwa ibirundo ndetse n'ubwo ngo reka mbabisubire kuko nubwo mushobora gutsinda urugendo kuko cumi na karindwi umurongo wa cumi gusa twaguha kuko ari byo tuzajya mu ijoro bikaba bituvuye iki ntibyo bituma tubona kubwiza abantu ukuri ukayoboka imana ukayoboka ibikorwa ibintu ntabwo ari byo soba niyo hageze aravuga ngo yego ntabwo urusomanya yego nuko namwe nimumara gukora ibyo mwategetswe byose nuko namwe nimumara gukora ibyo mwategetswe byose mujye muvuga muti turi abagaragu batagira umumaro mujye muvuga ngo turi abagaragu batagira umumaro kubera iki kuko twashoje gusa ibyo twashoje gusa ibyategetswe nidusoza ibyo twabwiwe ubu nareba amabwiriza ukuri nimumara gukora ibyategetswe ujya mwabwo tuba abagabo batagira iki kuko twashoboje ibyo kuba bategetswe gusa turi kumwe rero bavandimwe wenda utaha simbizi muzihangane n'ibi byanditswe neza mbese ibirundo ni ikirundo ni igihe abana umwana w'imana wese kuri kugira icyo avugira imana rero iteraniye agatanga ubwo buhamya baranze bambaye n'amasezerano umuntu akoranye n'imana abahamya bakaba ari abize turi kumwe amwanya afite ibyo bitabo bicumbuye byiza nyamu bibabwiye bibereye ubwo buhamya ibintu byakozwe n'ibyo mvuga ayo masezerano ukayakoranira imbere yi ukayakorana n'imana imbere y'abahamya bangana gifate namwe urumva mudakora imana uzahinga iki uzakuzanira iki maze ugakuta cya cumi kuko yahinga byo wiha imana umwaka wose wamara kubiza ibyo byose ubu na farisi ihangane n'uyu mushoferi wanjye mpande ibyumweru bibiri ndamutanga ababyeyi uyu ntabwo ari bakare umuntu agahita yikontora ariko mu cyumweru ngo yihangane kandi cya cumi ngo yihangane agahita aba akazana cya cya cumi yakwitaho ugasanga mbese yageze mu gihe bibiri mu ijana na makumyabiri si yo none mwamufunze mu muhari wumva nta farisi igihe n'abandi rero uko bamwereye itanywe n'uko nzatsi ariko iki ni ikibazo reka mbabwire inshuti zawe iki kitwa imirundo mu gihe si byo niyo mwajya mu gihe cy'imirundo umenye ko kugura iminsi aba kwikuzana imbere agahigira imana icyo azakora si byo kimuvuye ku muti iki amatungo yishimye amatungo y'ubushake amatungo yo kuyavanga n'umuvumo w'icyaha amatungo avuga ngo uyu mwaka
ولكن يجب ان يكون هناك
ويقولون
Amen.